n'ubwonko buri gukora neza n'umutima uri gutera. Ubu noneho wampereza ishusho y'ahantu wari uri. Ngombe zidi gatera amazi atanu mutsa ari umusumye ingona ishaka agaruririma utwugu bye birozi gugu. Urakoze cyane uririmbira papa ngo bye birozi gugu ubundi ntago nakwicara ngo mvuge ngo ngiye kwishimira ibintu runaka ngo nserebure nk'umuntu ubyaye. Muri make cyambere shimye ni Imana yanjye yongeye kamugarura hano. Ikindi umugabo wanjye namubwiye ati kaze mu rugo nubwo wenda aho yansize atariho yongeye akansanga ariko ndaza. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye. Oh yes, reka nongera ngo ikaze badukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura igishoro cyo Rwanda bagasika mutoro za nimugoroba samatera gacyaka cyagasambu ubundi icara kuri Manzi na Innocent TV irebere byinshi byiza tukugezaho umunsi ku munsi. Uyu mwaka rero dufite akazi kenshi kandi domokora mu gihe gito ndagusaba kuri subscribe n'imutari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zitandukanye z'isi. Mwabantu mwe muratubona turasa neza turashima Imana n'umuhungu wayo bimeze biti noneho wansuza ubu naguhobera bimeze biti biragenda neza uri kwiyumva uti ntago nabone icyo umuhungu none naguteye utuvuta numva turi guhumura byatari sanwaranira kibazo nta n'agapira ari wakambaye nabi mbonye soko ntarimbu herutse. Nk'abantu mwe mumbare mu ndebero y'umugabo arasati mumbwire muri comment bimeze biti. Ni sawa ukabyara se navuga iki kwiyumva ute se basi. So ndumva nishimye nyuma na mbere yuko biriya biba byacyane. Uno waje gusobanukirwa ko hari ahandi hantu waruri hatandukanye naho uri uko nikojeje irizi ntariheruka numva imbeho irankubise numva twifashishije struwaya bamukubishije struwaya bamuhaye struwaya bari yajyana muri dushi mfite amafresheri meze neza uri gutekereza icyaka kanya. So ikintu cya mbere ndi gutekereza ndi kwibaza ahantu njyanye. Cyo nicyo cya mbere twibaza ahantu njyanye niba ari hahandi wavugaga hari ibyo abakuzanye bambwiye ngo nze ko ntabwo nagusubiza ku muganga kureba iki icyo ndi aho nkujyanye ndahazi n'umutima wanjye wose. Nicyo cyonyine ndi gutekereza nicyo cyonyine ndi kwibaza cyane ko izi karitsiye ntazizi. Ntabwo uzizi zikaritsiye ntabwo uzizi rwose. Ntabwo uzizi ibyo byo ndabizi neza. Uri gutekereza iki kuri famille yawe akanya? Famille ikintu ndi gutekereza mbatekerejeho ndi muri douche mu kanya kashize nyuma y'isaha ebyiri mvuye muri douche nibwo mbitekereje. Nibajije uburyo banyakiriye cyangwa se uburyo banyiyumvishije nyuma y'igihe kirekire kingana mu kwezi ntahari. Nibyo bintu ndi kwibaza muri ayo masaha. Ndibaza uko babayeho, nibaza aho nabasize niba ariho bakiri, nibaza uko babyakiriye bamaze kumva inkuru yuko nabaye kuri akuntu. Mbese ibintu ndi kwibaza byo ni byinshi ukabyarawe. Nibaza niba umwana yarasubiye ku ishuri cyangwa niba atarasubiyeyo cyane ko nari ndi gutegura nshakisha ibiceri kugira ngo asubire ku ishuri. Nibaza mbese ndi kwibaza ibintu byinshi cyane sinabona uko navuga aka kanya.
kandi kanya gashize ubwo twari turi kumwe nkimara kukubona ngize amahirwe muganga kuvuye umaze gukira, nakubazaga ariko nkabona uri kunsubiza uhuzagurika bigaragara ko wari ugifite igihunga wenda cy'ahantu wari uri. Noneho ubu ngubu umeze neza. So ubu ngubu urabibona ko uko biri kose ndi gushima Imana. Yego. Ko biri kose nshobora kureba quartier nkavuga nuko biri kose nubwo ntaziza ariko nkareba direction nkumva aho naba mperereye cyane rwose. Ariko n'ubwonko buri gukora neza n'umutima uri gutera. Ubu noneho wampereza ishusho y'ahantu wari uri. Ishusho rero sinabona uko nyiguhereza, nakubwira mu make. Yambwira muri make nta kibazo. So ahantu narindi cyangwa narindi numvaga ndi nk'ahantu ndi kurwana urugamba ntazi. Rimwe na rimwe nkumva ndi gucukura nk'amabuye mu birombe, irindi nkumva ndi umusirikare ndi kurasa, ubundi nkumva bise ni nko muri iyo sense. Ahantu ni muri ubwo buryo narindimo. Ntago navugaga, sinagiraga gute. Biyo umuntu mbese niyo hagera ikintu kinkoma narikirizaga gusa ibintu biri aho ngaho. Muri make ya nyine ibyo niyumvaga mu bwonko ntaki. Ni nk'ibihe bikorwa wibuka waba warakoze uri muri ibyo bihe? Ntabyo nakwibuka kuko ibyo ndi kwibuka nakoze ni ukucukura ayo mabuye y'agaciro, zahabu. Wumva uri gucukura ntazuzanye se? Ya baba. Ni danje. Gusa nshimye Imana mu mutima wanjye bro. Merci. Nahuye na byinshi umunsi wafatwaga kubyumvisha famille yawe. Byabaye nkuko umuntu yaba afite inkovu cyangwa se afite igisebe, ukazana urunanda cyangwa ukazana urushinge ukongera ukajya ushingamo burya. Nabusano mbihera mbibwira Innocente bimbana birebera ariko mvuga umwuka ndagenda ndabimubwira. Innocente nibwo bwa mbere nabonye aba overrated, nibwo bwa mbere nabonye agira umujinya uri hejuru byatara. Yanyirukanseho n'amasafuriya amenaho amazi agira ate kubyumva biramunanira biramugora. Yaravuze ngo ndakize ibintu byarabereye iwawe, umugabo wanjye afashwe ibintu byose bibera iwawe, ubunyashya ntago ushobora kubura ikibazo kuri famille yacu. Nakitekerezaho ngasanga ntago ndi ikibazo. Ndavuga ati ariko ibi byose ngomba kubicamo, niko kugenda dusiraguringa turwana mu bice bigiye bitandukanye. Uretse ko ngewe ntazi n'uburyo nafashwemo, hari kubyibuka ariko uko biri kose numvaga twari kumwe mu kiganiro. Ariko nkongera nkagarura kuko hashize igihe kinini hafi ukwezi ngira ngo kunarenga. Nkongera nkagarura ibyiyumviro byawe n'ibitekerezo byawe ngatekereza ku magambo Mama Jarike w'ikinyoma yababwiye. Ubu rero meruka bamukatira amagambo yavuze urayaza ngo nzagira ibintu nkora kuri famille yawe, nzagira ibyo ngenza gutya na gutya. Bya bindi rero byose nibyo yapuritse kandi mbere narabikubwiye, urambwira ngo ngiye nzajya kwishinganisha, nzajya kubivuga muri ubu buryo ngo bivuge mu buyobozi. Byose narabikubwiye. Yego. Yahise abikora no direct. Sibyo? Ubu none amakuru meza hari nuko none na Mama Jarike wa nyawe yabonetse. Twaraganiriye Mama Jarike wa nyawe, turaganira ambwira ko ashaka no kubona mwana we, musaba n'ibyemezo cyangwa ni yose abo bantu mamuduza Nyagasare Imana yanjye. Reka ibyo zabimenya, nacyo kibazo tugenda duhura nacyo. Betonde wimbureminga tugende hari umuntu nshaka ko tujya gusura mbere yuko nkujyana muri famille yawe. Kampa amazi n'amavuta. Ndashaka guhereza amazi n'amavuta, byanaba ngombwa akagusasira neza ukaryama, ejo nkazaza kugutora cyangwa ejo bundi nkaba nagira ute, nkaba nakujyana. Dore n'umuvandimwe utuya, nkaba nakujyana muri iki kizu. Oya ntago ari mu yinzu, nta bushobozi afite bwo kuba muri iyi nzu. Nkaba nakujyana sibyo, namara kukujyana mukagenda mukaganira neza, ibintu bikagenda fresh, bikatukumanira nanga nshaka kuraburukira. Nuko guhita nkujyana muri famille yawe akakanya ntabwo byoroshye, gusa biraza kukubera nka surprise. Dore nahangaha rwose, nahangaha rwose, dore nahangaha niho nshaka ko uraburi gato uwo muntu akakwitaho, yamara kukwitaho nubwo nahagusiga nta kintu bintwaye ngewe, gusa uraza kwishima. Uraza kwishima rwose.
abantu mufashe duhereze Imana icyubahiro. Icyubahiro ni icy'Imana ishobora byose. Ngewe ndayipfukamiye, nongeye guhuza umugabo n'umugore, ariko Imana niyo yabigizemo uruhare. Nta kintu uri buze kumbaza, njye ndi gushima Imana yakoze ibi byose. Kameramani tugende, nshatse nanabareka nkahita nigendera. Sinzi, dore mwana kucuri, dore nguri, dore na Jarike hirya iriya. Reka nkubaze iki, hano hantu niho harunzanye. Njyewe nakubwiye ngo nkuzanye ahantu bari bukwiteho. Iby'ibyishimo simbizi. Umuntu w'umugabo hari igihe ibintu bimurenga, nkuko nanjye byandenze mbonye igitangaza kibaye. Ntekereza ko nawe ibi bintu bikurenze. Dore ngohobera papa, wari umukumbuye? Ngo muhobera. Muhobera. Muhobera papa. Muhobera papa. Ngo muririmbira papa. Bwira papa ngo ndagukunda. Akunda. Papa ndagukunda. Ndabakunda. Ngibi ni ibitangaza Imana igihe ndikora, ntacyo narenza. Maze nuko mbona atabishaka. Hari igihe umuntu ibintu bimurenga. None se ubu ngewe aha hantu bahaje gutya ko nzi neza ko aho njya mu butumwa bw'amahoro. Wagiye mu butumwa bw'amahoro ngo yari gucukura amabuye y'agaciro aguhereza. Rero wawe ni aho ngaho. Nimba ari buhite yinjira mu ndore. Jarike. Mwana kwa mwana gusuzwa mwaza mwarirwaga munyishiza. Dore hobera papa. Na nifemba mu. Hobera papa. Jari bitese. Meze neza. Ngorira papa Kanuma. Numa karise ku ngombe z'igi yaga gatera amazi atahana umutsa ari umusumye ingona ishaka agaruririma mutwana takwana zizibonetse murugarukira tugenda tuvuga tuti bye bye ngona gugu Bye birozi. Ujye kuvuga ngo bye birozi gugu. Bye ibirozi gugu. Bye ibirozi gugu. Ufata mikrofone ugende uririmbire papa wawe. Umubwire ngo bye birozi gugu. Bye ibirozi gugu. Bye ibirozi gugu. Bye ibirozi gugu. Urakoze cyane. Uririmbira papa ngo bye ibirozi gugu. Gasante se kuyumanye gakrete mu. Mwicara hanga mwegera hanga. Abana go namwe ni mwicara. Nawe icara aho ngaho. Ajye kazana ibuye nicara hanga. Kirimo misi. Nta kibazo ntacyo ndi bu. Nashyi mukuye. Jewe. Nashya kirogo umugambi w'Imana basa. Imana iyo yavuze kabango nzakurwanirira. Ikintu cya mbere kimwe y'Imana nuko twese twongeye kwicara hano gutya. Yaba Jarike, yaba Asha, yaba wowe ndetse na Manzi nanjye. Twese turi bazima. Imana mvuko nishimye. Yo no mukuye. Mana yanjye. Mukuye ku muhanda. Uwuhe? Ohe muhanda ko nahantu nashakiye ahantu hose. Imana, ibitangaza by'Imana ngiye sinabona n'uburyo mbivuga. Sinabona uburyo mbivuga. Sinzi mbega. Gusa ni Imana. Sibyo? Sinzi icyo wavuga. Nta kintu cyo kuvuga.
urabyumvute dore ijambo ni iryawe umugabo ijambo ni iryawe madamu rongera mubonye ntabwo ikintu tutari buze kwitanga ni ukwibaraho cyangwa se kubara buri umwe ikosa sibyo nta muntu ufite ikosa ahangaha ahubwo icyo dukwiye guhuriraho twese no gushima Imana no kwishimirana ngo mwicara ahangaha jari mwicara ahangaha mwicara manzi ijambo ni iryawe gira ikintu uvuga nyatari ariko ikintu njye navuga cya mbere muri byose muri ibyo bintu byose ndashimira Imana. Burya nta kintu kibaho kidafite impamvu, niyo mpamvu nshimira Imana ko biri kose niba naranagiye uretse ko nabizi neza nari kubyibuka, ariko niba naranagiye nkagenda amahoro nkagaruka ndi mahoro, kuko ngarutse amahoro. Reka buriya amahoro umuntu aba avuga iyo ugiye ntupfe ntuzane n'inkovu nk'iyo nagiye bwa mbere nkazana singire gute, uko biri kose biba ari amahoro. Rero ikintu wenda navuga kuri ibyo ni ugushimira Imana. Ikindi cya kabiri anagushimira, sinjya ngo mvuge ngo nshimiye abandi runa wenda barahari, ariko ubwo byonyine nabo ndabashimira ntacyo byatwara, ariko ndagushimira aho wankuye nk'uko wansobanuriye, kungurira imyenda ukanyambika imyenda mishyashya nkagaruka mu rugo, nubwo ntarinzi neza ko ariho nyine, n'ubu sindabyiyumvisha kari mu rugo. Ibyo byo nibyo sawa cyane ndabigushimira. Rero ntago umuntu uko yagiye akaba agarutse ukundi, ntago nakwicara ngo mvuge ngo ngiye kwishimira ibintu runaka ngo nserebure nk'umuntu ubyaye, oya wapi. Ahubwo haba hari ukuntu uba ugomba kubanza kwiyakiramo, nk'ubu sindiyakira, ako niyakira uzabibona. Uragerageza basi gerageza basigira ikintu ubwira abantu badukurikiye, ugire n'ikintu ubwira shiri wawe, umutware wawe yagenze kuri ya byose. Nkunda kukubwira ngo ibyo ducamo no munsi, ibibazo duhura nabyo uyu munsi ni ubuhamya bwacu bw'ejo hazaza, sibyo? cyambere nambere mbanje gushima ubuherutse uzana uriya mubyeyi, narakubwiye ati nyashya ngiye nzongera kumva mpagaze neza, aruko basi menye naho umugabo wanjye ari, ntaho nabajije narabarije abayobozi narabarambwiye ngo wowe ngo menya ngo umuntu ngo watangira ngo kumushakisha ngo menya ngo amaze iminsi ngahe, ndatuza ubundi ngereka Imana. Muri make cyambere shimye ni Imana yanjye yongeye ikamugarura hano. Ikindi umugabo wanjye namubwiye ati kaze mu rugo, nubwo wenda aho yansize atariho yongeye akansanga, ariko ndaza kubimubwira namara gutuza neza kandi aranyumva. Icyo namubwira ni karibu pe, kandi yumva atuje, mbese nagira umutima uhagaze, atangire ngo gutya na gutya. Ibyo byose tuzabikurikirana nyuma namara gukira neza, kuko n'ubu ndabona aracyafite ikibazo cyane. Ntabwo cyabura ijambo wagenera abantu badukurikirana. Abantu b'icyo nababwira, harimo wigeze kuvuga ngo Innocente ngo uzahora wiriza kugeza ryari. Icyo namubwira ngo nawe ari ku isi azabona uwo wabimbwiye, kandi ntabwo nje ahangaha, ntabwo mba nje kuri ahangaha hari uwo mba ndi gutera imbabazi, nta muntu mba ndi gutera imbabazi ahangaha, kuko wambyaye hano na data wambyaye naramushyinguye, nawe nagakwiye kuba ndi gutera imbabazi hano. Kuza hano si ugusaba, si no kugira ahubwo hari igihe biba ngombwa yuko usangiza ubuzima bwawe abandi, kuko hariho benshi bababaye cyane, hariho benshi noneho bafite ibibazo biruta n'ibyo mfite, ariko babona situwasiyo ndimo nabo bikabatuma nabo bikomeza, bakavuga ati buriya nimba Innocente akomeye nanjye reka ngomere, iyi situwasiyo arimo kunyuramo nanjye reka mahangane nayo ndebe ko nayisohokamo. Kuba tuzana kwikamara nta kindi ni ukugira ngo
ese story yanjye yakigisha nde, yafasha nde, kuko abantu babaye ni benshi. Rero umuntu wavuze ugenda uvuga ngo mba ndi kwirizariza, ati yanjye ntago ari ukwiriza, kandi nawe byakubaho buri isi nisakaye ngo buri wese yanyagirwa. Uko byagenda kose nawe ntabwo abantu badukurikirana, ikintu cya mbere njye mpora mbibabwira ko mbakunda kandi ndabakunda, nibakomeze babane natwe. So nk'abantu mwe uyu munsi nk'uko Manzi yabivuze ntabwo ari uwa celebration gusa, dushimye Imana mu mitima yacu. Tuzagira n'ikindi gihe cyo gushima by'umwihariko. Nanjye nshimye Imana ko umuryango wongeye guhura, umwana akaba yegeranye na se ndetse n'umubyeyi akaba yegeranye n'umugabo we. Reka dusoreze aha ngaha, ibindi muzajya mugenda mubibona umunsi ku munsi. Reka ngende muganire, ibitari ku murongo mubishyire ku murongo, kandi nshimira n'umuntu wese wafashe umwanya akabasengera, n'abantu bari bamaze iminsi bambaza se Manzi ari he, Manzi ari he. Ntaye namubona mw'abantu mwe, ndi no gushaka udufaranga two kugira ngo mbashe kuba nagira ute namushakisha. N'ubu ngubu mubyumva, amafaranga y'abandi nayagujije, ni amadeni gusa ngiye guhangana nawe kwishyura. Numvise ijambo muganga yavuze, rero ubaye hari uko umeze n'ubwa mbere mbasabye, ubaye hari uko umeze wamfasha kwishyura rino deni. Sawa, ukimana gushoboza bari cyo ukora. Bye bye.